Reka gukora, reka gukora. Ugomba kujya ku murongo wa cici. Urajya ku murongo cyangwa ntabwo ku murongo? Uyu nguyu baramubwira ngo reka indaya. Buri gihe, buri gihe bavuga ngo reka indaya, buri gihe yakuye. Indaya Ese ko njyana ko arasinda ahubwo yakameze bite? Ujya kunyica hano. Yego, kuki utajya wumva? Yanjye, amaraso yanjye. Ubu ngubu. Damu yangu, amaraso. Uyu muhungu ngo barana. Amaraso mu Ati ngo bamumenaguye ngo umutwe, ngo ibiki. Yaka nawe arajya gupfa nka dore imbogo. Yaka, ushaka gupfa nka dore imbogo? Waretse uburaya ukareka n'ubusinzi. Ese kuki Valentina? Mureke abyuke, mureke abyuke. Haguruka neza. No. Icare tuvugane. Tati, nakomeretse. Yakomeretse. Wakomeretse nyine ariko. Wamuretse se, nta kibazo, nta kibazo. None. Banza umenera ni agapiki. Gahunda petero mubise, ariko Mana Ni nyagasani. Agapiki gutomera gakonje ndetse hashize. Yaka basi, yahangane basi, umara iminsi. Bitaro hospital. None se reba nyine, reba ukuntu, ariko Mana nyagasani, kuki utajya wumva yaka? Kuki utajya wumva Mana? Yaka, none ntibaguhe inzoga, wongera ujya muri biriya bintu wagiye. Yewe, urabona mfite umwanya wo gusa ahangaha, atari uko bakora ikibazo Mana, uyu mutima mani ntajya yumva. Reba unyumira ibintu, ariko mbabaye ntugatebe imitsingi, baraguha agapeti imitsingi, baraguha kuguha ibinini ngo ubanze wumvise. Ese yaka, ushaka agapeti? Se jya hanyuma bakaguha. Wazagiye wumva koko yaka. Niba bafite ubuzima mu nda. Ntabwo uzasubira Sodoma. Iriya yari kwishyura utangiye amafaranga abibonye. Atamwica si wese ukubera wese, waretse indaya kwe. Bamwe agapeti k'inkoko. Musabe agapeti, ntabwo wongeye. Ntabwo nzasubira mu nda. None se nibaguha inzoga, ntabwo ibi bicuza biri bucike? Reba ukuntu wabaye, reba. Umwana sinze. Reba ibanga bayisyonoye. Umwana bakunda. Kandi izi ni indaya. Uyu mungu ntajya yumva Mana, uyu mungu ntajya yumva. Sinzi impamvu utajya wumva rwose yaka. Ambabareko. None se umuntu azaku yewe, nduwama njye nagusabira akabera kugufunga, ukagenda ukamara nk'ukwezi cyangwa umwaka, ukagaruka wishyura. Bariya agapeti kamwe. Ako se. Agapeti kamwe mu bisebe. Nturanakira, ushaka gufata agapeti mu bisebe. Ariko ubundi nibashake bakamuhe apfe, niba adashaka kumva. Ntapfa, n'upfa bagenda ariko. Uretse no mu muryango. None se hari utazapfa? Ariko ntabwo tuvuze ibyo ngibyo, turavuze ngo gabanya inzoga ya. Nshaka kuwutapfa imbere yanyu bazi. Imbere yacu se ni twebwe nibyo dukeneye? Urabona ndi ahangaha ngiye ndi gukina yaka, wazajya ureka ibintu by'imikino Mana. Nshaka kubatanga peti n'agapeti n'icaka. Ntacyo reka dusoze ikiganiro, urakabona. Barumani we, muzanira inzoga, nashaka apfe. Periperi. Agapeti, nashaka apfe. Umuzana agapeti, ariko se ikibazo. Yipfire n'ubundi nibyo ashaka, aho kugira ngo twebwe ujye ugenda udusebya urukundo cy'ahantu ngo yaka ofisi, ngo yaka mwana, ngo ko ari umusitari mugenzi wawe, ngo kuki ngo gumye yaryamye ku mihanda, ngo yasinze, ngo yagiye mu ndaya. None ndebera ukuntu yabaye, ariko ntashaka kumva. Yasanze ndari kumwica, nitangira 15,000. Ubwo 250 ndagira gutya. Indaya kugira gutya se si ukubera wowe wamabyi waretse kujya mu ndaya? Aho nzasubira mu rusazi. Gabanya inzoga uve no mu ndaya. Zana, zana, zana baruma, zana hano agapeti, zana ubimushyira mu, zana agapeti. Ariko icyari kunyereka ngaho ngo yakiramo, wakiramo maze wipfire, ipfire, ipfire. None si ibyo ushaka, si ibyo ushaka. Kujyanye bwa mbere. Bavuye kujyanye muri sosiyete bakurusha ubwenge. Yakwandikishije ngo uzajye waba ujyayo. Nyine ikintu wamukoze ni uguhita muha inzira. Nta kintu na kimwe naguha, ariko mbabarira ngewe ugabanye inzoga. Gabanya inzoga. Reba uvuye kwa tuvuga cyavuye kwa muganga, sibamuruje. None ndebera ahise ahitira mu kanwa. kabari. Urabona kino kubara nibyo byiza. Wakagombye kujya mu rugo ukaryama, niba utarafite mu rugo ukaza ukajya iwanjye. Ibiryo birahari mu rugo, birahari. Ibiryo birahari umuntu. Ihangane nyine, ihangane. Kumara amafaranga. Nawe ako yaka ibaze upfiriye ku kimara amafaranga wazajya mu ijuru. Igitangaza. Soka nakubwiye ngo njya kukwishyura amafaranga, nakubwiye ngo gabanya indaya, sibyo? Kitubanye ikidu. Abantu si bajya bavuga ngo abantu banini, ngo twebwe ngo nitwe tutumva, ngo nitwe tutagira ubwenge. Hari umuntu n'umwe wari wambara mu nda iyi nda yanjye, iyi nda yanjye. Hari umuntu n'umwe wari wambara njyewe iyi nda yanjye yagiye mu nda? Ikintu nkora ni ukwirira, nkinywera, nkiryamira, nkikorera akazi kanjye neza. Ariko kuki udashobora kuva mu nda? Uzi ko uvuye mu ndaya ukareka n'isomo ukazigabanya, wahita ubyibuha. Ese yakaye kuvuga ngo wowe ntujya usambana? Usambana none se hari umuntu udasambana? Ariko bishyiraho limite, shyiraho limite, shyiraho limite. Ubikora mu ibanga, ubikora mu ibanga. Oya, ushyiraho limite. Ukagira igihe ubikorera. Wowe ugira igihe ubikora cyangwa ngo uce ukwezi ubikora. Uzi umuntu azagira gute koko kugira ngo umuntu Yakabibuza ko wowe yewe cupa itabijyaho. Ntabwo usambana. Njyewe ndabikora, ariko simbikora nkawe ngo njye gukubitwa n'indaya. Ubu se urabona umutwe wanjye atari muzima? Nawe uzapfa, saba ko yafashwe, nawe uzapfa. Ego sabe yapfa asa. Nawe sabe ntabwo bamufatiye mu nda ubuse bangize. None se Sabe wigeze umubona aha ariho igiti? Ariko sabe ntabwo bamushyizeho. Ntabwo yakomeretse se. Ariko ntabwo bamushyizeho ari gusambana. Sabe simbi tv asimbye igipangu, ntabwo bamusanze mu ndangamirwa nkayo. Ibyo bya Sabe birakureba, Sabe ibya Sabe birakureba, wabyibona. Bamusanze, mvugisha ukuri nk'umunyamakuru, sabe bamusanze ari gukora. Ariko na Sobeza. Ibyo turabyemera. Yari ari gusambana, urabyemera? Yego, turabyemera ko bamubujije gusambana. Urabyemeye nawe? Cyishaisha amagambo. Hanyuma. Ariko Yaka wasinze, Yaka waguye, Yaka ufite ibipfuko arashaka kuguti. Sabe simbi ntabwo basanze ari gusambana, none si umugenzi baje mu Uzize ikimara amafaranga. Wowe bagiye mu kimara amafaranga, siko bimeze? Sabe isimbi tv ntabwo mwamu. Ukibabwiye ngo yakaba ngo muganga yamuhaye ibinini. Yego. Umenya ni ibinini ari kunywa cyangwa ari kunywa inzoga? Babimuhaye aramubwira. Bakugira pasiteri, bakugira padiri, ntabwo murasambana. Reka, keretse uwamukubita, keretse uwamukubita. Reka, reka mubwire, reka, reka mubwire, reka ibi bisubiramo, ibi bisubiramo. Reka ugashinzwe gukoreramo umutima, reka ugiye gukubita, reka gukubita, reka gukubita, reka gukubita. Ugomba kujya ku murongo wa cici. Urajya ku murongo cyangwa ntabwo ujya ku murongo? Reka bavunitse. Urareka inzoga cyangwa ntabwo inzoga? Reka. Reka inzoga urazireka cyangwa ntabwo uzireka? Reka uzireka cyangwa ntabwo uzireka? Umva. Niwe rukeneye. Oya, reka, reka wice, reka wice, reka wice, reka inzoga urazireka cyangwa ntabwo uzireka? Urazireka cyangwa ntabwo uzireka? Reka none kugiye. Reka.